Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame yongeye kwibutsa abagore bari mu nzego z'ubuyobozi ko bafite umukoro wo gukomeza guhanga ibishya no kurinda ibyagezweho kugira ngo ababyiruka bazabirebereho bityo barusheho gutanga umusanzu urambye mu kubaka igihugu. Yabigarutseho mu nama y'ihuriro ry'abagore bari mu nzego z'ubuyobozi yabaye kuri uyu wa gatatu. Reka duhe umwanya mugenzi wacu Ntete Olive atugeze nkuru irambuye. Mu biganiro byari bifite insanganyamatsiko igira iti kubaka uruhekane rw'abagore b'abayobozi byibanze ku guhugurana, gusangira ubumenyi n'ubunararibonye mu rugendo rw'iterambere ry'umugore w'umunyarwanda. Hagaragajwe kandi inzitizi zagiye zitsikamira umugore imbere n'uburyo ubushake bwa politiki bwabaye imbarutso mu iterambere ry'umugore rigaragara uyu munsi. Bamwe mu batanze ibiganiro n'ibitekerezo bagarutse ku bijyanye no kuba intangarugero ndetse no kubaka ubushobozi mu babyiruka kugira ngo habeho uruhererekane rw'abayobozi b'ejo hazaza. Muri ibi biganiro kandi Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Professeur Jeannette Bayisenge yagarutse ku gushyigikirana kugira ngo hasigwe icyo kigaragara mu iterambere ry'umugore. Madame Binetta Diop, intumwa yihariye y'Umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe mu bijyanye n'amahoro n'umutekano, yasabye abari mu nzego gutera ingabo mu bitugu ababyiruka ndetse bagafatanya mu kuyobora kugira ngo babigireho. We are faced with a generation of young women. Turacyafite urubyiruko rw'abakobwa rutaragira ubumenyi buhagije ku bijyanye n'imiyoborere. Rero abari mu kigero cyanjye ndetse n'abari mu kigero kidukurikira tugomba gutera ingabo mu bitugu urubyiruko rwacu. Tugomba gufatikanya mu kuyobora, ntibavuge ngo turayobora bakurikire, ahubwo dufatikanye nabo mu miyoborere mu rugendo rwo kugera ku butsinzi, duhugurana ndetse binyuze muri uko gufatikanya. Ikindi dushishikariza ababyiruka kwitabira gahunda z'urunana rw'ihuriro rya Afurika ry'abayobozi b'abagore, ndetse ndashishikariza abakiri bato gushyiraho ihuriro ryabo ry'abayobozi b'ejo hazaza nk'imwe mu mashami y'urunana rw'ihuriro rya Afurika ry'abayobozi b'abagore, kugira ngo habe umwanya wo gusangira no guhuza ibitekerezo n'ababanjirijeho muri Afurika ndetse no ku isi hose nk'uko mwabikoze mu gitondo. Women across the continent and the diaspora. To conclude, allow me to note that muri iyi nama Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame yatangije ku mugaragaro urunana rw'ihuriro rya Afurika ry'abayobozi b'abagore ishami ry'u Rwanda. Madamu Jeannette Kagame kandi yasabye abagore bo mu nzego z'ubuyobozi gusigasira ibyagezweho kugira ngo babere urugero rwiza ababyiruka. Iteka iyo tuvuga imibare itandukanye yerekana abagore bari mu nzego z'ubuyobozi ndetse n'uko yagiye izamuka, ntitukabyamamaze gusa cyangwa ngo tubyishimire birangiriraho. Iyo tuvuga agaciro k'umugore muri iki gihugu cyacu, tujye tunongeraho ko bitikoze. Twavuga ubushake bwa politiki bwo kutagira uhezwa mu miyoborere y'igihugu cyacu byatumye abagore bashyirwa mu nzego zose zifatirwamo ibyemezo. Ntabwo rero dushidikanya ku buziranenge bw'urunana rwacu kuko rwagiyeho rukenewe, ahubwo dufite umukoro wo gukomeza guhanga ibishya no kurinda ibyagezweho abato babyiruka n'abazabavukaho bazabirebereho kandi babikomeze kuko ari bo mizero y'ejo hazaza. Iri huriro ry'abagore bari mu nzego z'ubuyobozi ryatangijwe na Madamu Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame mu mwaka wa 2011, rikaba rigizwe n'abanyamuryango bagera ku 200. Ntete Olive, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali.